kura utabaye ugisha nyamara no mugihe uma isinza kuvirwate wabaranje Yesu we bajananje rumyeke umababa yawe ribo bonyine arugingo batubuwako ugezeho kumusaraba wawe uko niko harimo nk'uko isinzi kuvugisha bose tugushimiye ambassadors kwaya uduhaye kugira ngo tubane nawe muri iki kiganiro izina ryawe rihimbazwe tugushimiye uyu mwanya mwiza uhaye buri muntu wese ukurikiye iyi televiziyo kugira ngo udushoboze muri byose bana natwe rero iki kiganiro tugiye gukora kize guhemura imitima y'abantu benshi badukurikiye abababaye abaguwe nabi reka iki kiganiro baze guhembuka kubera amagambo meza y'umura nibuze kuva muri ambassadors tugushimiye kujya kubana natwe kandi ukadushoboza muri byose niko dusabye twizeye izina ryawe yagira ngo rero uyu ni umwanya mwiza dukomeje kugira ngo tubane na ambassadors ariko ku ikubitiro twakwakira umuyobozi wa korali hanyuma akagira byinshi agenda abwira abantu badukurikiye ambassadors ni korali imeze gute ni ikaze ku muyobozi wacu ndetse tunamushimira kugira ngo abane natwe muri iki kiganiro tubahe ikaze umuyobozi murakoze cyane bwana Prince ushobora kudufasha kuri mikorofone nitwa Muvunyi Ruben yego reka duhereze ikaze umuyobozi wa ambassadors hanyuma agenda adusobanurira byinshi bitandukanye kuri ambassadors cyane by'umwihariko kuri wowe ushobora kuba ubakurikira ahantu henshi ukurikira indirimbo zabo ariko uyu ni umwanya mwiza imana iduhaye kugira ngo ugire byinshi ushobora gusobanukirwa kuri ambassadors tubahe ikaze kuri bitsina muyobozi urakoze cyane bwana Prince kandi turabashimira cyane bw'ubufatanye dufitanye muri uyu murimo w'Imana Ambassadors of Christ Choir korali navuga ko imaze kuba ubukombe
kuko twatangiye muri 1995. Ndakeka ko utaravuka. Naravutse ariko. Nikolari rero ibarizwa mu bitaro by'Abadivantiste y'umunsi wa karindwi i Remera hano mu mujyi wa Kigali. Akaba ari korari rero ivuga ubutumwa cyane cyane ubutumwa bugurutse imitima y'abantu, ubutumwa bukora ku mitima y'abantu benshi, ubutumwa bugarura ibyiringiro, ubutumwa busa n'imitima y'abantu benshi haba mu Rwanda ndetse no ku isi yose. Hanyuma mwatangiye muvuga ambasadazi ariko by'umwihariko ku bantu badukurikiye mushobora kubibutsa izina ryanyu kugira ngo nanone bagende nabo nimuhurira no mu nzira nyine bazabasuhuze. Ariko nitwa Muvunyi Rubeni, nkaba ndi umuyobozi wa korari ambasadazi wa Christ Choir. Yego, umuntu ashobora kwibaza se kuri iyi nshuro ambasadazi ni korari imeze gute, ishusho nyirizina ya ambasadazi kuri uyu munsi tuvugane? Ambasadazi ni korari igizwe n'abaririmbyi urabazi, harimo abakobwa, harimo abasore, harimo abagore, harimo abagabo. Ni korari irimo abantu b'ingeri zose. Akaba rero ni korari nk'uko nabivuze iririmba indirimbo z'Imana kandi indirimbo zikora ku mitima ya benshi. Ni korari irimo abaririmbyi benshi, abaririmbyi bagera hafi ijana kuko turimo abakuru n'abato. Nubwo abato badahari ubu ngubu ariko turimo ubwo korari ifite ibyiciro bibiri, hari abakuze hakaba noneho n'abato, abana bacu n'abuzukuru bacu bose bayirimo. Ni korari rero y'umuryango, korari yagutse, korari kandi korari yitangiye gukora umurimo w'Imana. Umuntu ashobora kwibaza kenshi ambasadazi kuri iyi nshuro ni korari igeze ku ruhe rugero rujyanye wenda n'indirimbo mushobora kuba mwarashyize hanze abantu bagiye bakurikira umunsi ku wundi, ku indirimbo ziri hanze ngize n'abantu bashobora gushaka bakaba bazibona za ambasadazi? Dufite indirimbo nyinshi, urumva korari yatangiye muri 1995, tumaze gusohora indirimbo nyinshi cyane, sinzi n'umubare wazo ariko nibyo bita za album. Za album z'amashusho kugira ngo dufite 16 kandi buri album birimo indirimbo 10 cyangwa se zirenga. Gusa izo ni nkeya cyane ugereranyije n'izo dufite. Izo dusohoye ziri ku mugaragaro ni nkeya cyane, ziri muri ubwo buryo twashyize mu buryo bw'amashusho, hari n'izitarajya mu buryo bw'amashusho, ariko dufite indirimbo nyinshi cyane kandi werekera. Hanyuma wenda umuntu ashobora kwibaza nibihe bikorwa nyirizina ambasadazi irimo muri iki gihe, wenda nk'abantu bashobora kuba badukurikiye bashobora kumenya ngo ambasadazi mu by'ukuri ibikorwa barimo nyirizina ni ibigihe? Yakoze cyane Prince, nk'uko abakristo n'abandi bantu bose bakunda indirimbo basanzwe babimenyereye, tujya tugira igitaramo ngarukamwaka cyangwa se igitaramo cyo gushima, dushimira Imana yabanye natwe y'umwaka ushize, ntitubura gushima. N'ubu rero twateguye ikindi gitaramo kimeze nk'icyo, nk'ibyo dusanzwe dutegura. Icyo gitaramo kizaba tariki 15 z'uku kwezi turimo kwa 12, kizabera hariya Serena. Hari tenti nini cyane, ntabwo ari nini nk'uko tubyifuza, ariko icyo gitaramo twaragiteguye, tuzaba dushima Imana ndetse twasabye abantu ko bahitamo indirimbo zizaririmbwa kuri uwo munsi, kandi barabikoze. Tunabashimire cyane kuko bahisemo indirimbo 20 zakunzwe cyane. Izo ndirimbo rero nizo tuzaririmba, ariko harimo na bonasi kuko tuzabaririmbira n'izindi batarumva, kuko hari n'indirimbo nshya dufite. N'ubwo icyo gihe tuzaba tutagamije kugira ngo tuzishyire ku mugaragaro, icyo kizaza nacyo gikurikiranye n'icyo. Ariko wenda nibutse n'amasaha, nubwo twagiye tubivuga tuzatangira 8:00, twagiye tuvuga 9:00, ariko twasanze ko kugira ngo tworohereze abazaba bavuye mu ntara ko twatangira kare, tuzatangira 8:00 ni ku cyumweru tariki 15 hariya muri Serena. Muzaze dutaramane, muzaze twishimane, dushime Imana yaturenze uyu mwaka, yatunyije muri byinshi kandi ikwiriye gushimirwa. Wenda nk'umuntu ushobora kuba ataragize amahirwe nawe yo kuba yasaba muri izo ndirimbo 20 zasabwe, sinzi wenda n'uburyo bwaciyemo,
nubwo uburyo mwakoresheje kugira ngo abantu baze gusaba izi ndirimbo 20 nyirizina muzaririmba kuri iyo kurugaramunsi. Twakoresheje uburyo bwinshi cyane cyane bw'ikoranabuhanga, twakoresheje imbuga nkoranyambaga za WhatsApp, za Facebook, za SMS n'ubundi buryo bwose bushoboka. Twatanze amahirwe menshi ku bantu kubera ko abadukurikira ntabwo baba bari hamwe, hari abari mu Rwanda, hari abari mu mahanga, bose rero bagize amahirwe yo kwitoranyiriza indirimbo zizaririmbwa. Hari abazaza yenda baturutse mu mahanga ariko benshi n'abari muri iki gihugu, gusa abatoye indirimbo izo arizo zose zaba iz'amahanga tuzaziririmba kuko bazitoye kugira ngo uwo munsi zizaririmbe, cyane cyane kubera ko ari ryo sezerano twabasezeraniye. Byaba byararangiye se byibuze ko uburyo umuntu atasaba n'indirimbo kuri icyo gihe ukurikiye iki kiganiro kuri uyu mwanya, ariko akaba yumva nyine nawe hari uburyo yasaba iyo ndirimbo, biracyakunda cyangwa byararangiye gutegurwa? Byararangiye n'amanota twamaze kuyagaragaza. Iyi ndirimbo ngira ngo ejo niba atari uyu munsi, niba uyu munsi zitagiyeho, yenda Marcel yatubwira ko ari ushinzwe ikoranabuhanga n'itumanaho yatubwira niba zatangiye kujyaho zagiyeho, ngira ngo twamaze. Ubwo rero ni ukuvuga selection yararangiye, amatora yararangiye, ubu ngubu turi mu bisubizo. Haba hari ahantu byibuze abantu barebera izo ndirimbo zatoranyijwe cyangwa se izo ndirimbo abantu batoye? Bambwiye ko bazishyize ku mbuga nkoranyambaga nanone, haboneka hari na posta, ndibutse ko hakozwe posta iriho izo ndirimbo yatangiye gusakazwa ku mbuga nkoranyambaga. Ni ukuvuga ngo bwa buryo twakoresheje nanone abantu bahitamo indirimbo twamamaza ni nabwo buryo dukoresha dutanga n'ibisubizo, kugira ngo abantu bazaze bazi ko indirimbo zizaririmbwa 20 ari zatoranyijwe. Wari umuntu ashobora kwibaza, tugenda dusa naho dusoza iki kiganiro twagiranye n'umuyobozi, umuntu ashobora kwibaza se kuza muri iriya konseri bizaba bisaba iki? Umuntu ushobora kuba ashaka kuzaza muri iyi konseri, hanyuma ni bandi bari mushobora kuzifatanya nabo? Ni ambasadazi gusa izaba ihari yonyine cyangwa haba hari n'abandi bazafatanya namwe kurirwa kuri uwo munsi? Nikoze cyane, kwinjira azaba ari ubuntu. Ni kwinjira ni ubuntu kandi tuzafatanya n'abandi. Hari korali izava mu majyaruguru, mu ntara y'amajyaruguru yitwa Intwari za Kristo, ndetse hari na korali ambasadazi mumenyereye ariko na Jumiye. Ni ukuvuga ngo tuzafatanya turi ayo makorali atatu cyangwa se abiri, ari korali ambasadazi irimo abo bakuru n'abato, twese tuzaririmba. Noneho iriya korali izava mu majyaruguru izaza nayo dufatanye indirimbo bazaririmba. Ntabwo turazimenya ariko umubare wazo turazizi, turawuzi, nazo tuzababwira. Gahunda turaza kwishyira ku mbuga kugira ngo abantu bamenye gahunda uko izakurikirana n'indirimbo zizaririmbwa, kuko icyo twasezeranyije abantu nicyo tuzaba. Wenda tugana ku musozo w'iki kiganiro tugiranye n'umuyobozi, hari ubutumwa ushobora kugenera abantu bakunda ambasadazi, abantu bashobora kuba bagira ubuntu bwo kuba babarebye muri iki kiganiro, ubutumwa bushobora gusigira abanyarwanda ndetse n'abatuye isi? Ubutumwa burahari kandi nta rundi ni ukubashima, kuko kugira ngo umurimo tuwukore ntabwo twawishoboza, tuwushobozwa n'Imana ariko n'abantu Imana yakoresheje, babandi rero bakunda indirimbo zacu, babandi batanga ubuhamya. Buri munsi tuba dufite ubuhamya bwaturutse ku isi yose buvuga uko indirimbo zabafashije. Ibyo rero biduha imbaraga zo kugira ngo duhimbe izindi ndirimbo, kuko tuba tuzi ko za ndirimbo zifite akamaro. Abantu rero badufasha turabashimira cyane, abantu badukurikira turabashimira cyane. Iyo utetse ibiryo bikaribwa uri umubyeyi urishimye, ariko iyo ubitetse bakavuga bati ibiryo birabike ntabwo wishimye, biba bigaragaza ko utatetse neza. Natwe rero iyo duteguye indirimbo nk'izi ngizi tukamenya ko hari n'abo zifasha kandi natwe zidufasha, kuko ntabwo zifasha bariya gusa natwe ziradufasha, biradushimisha cyane bikaduha n'imbaraga yo kurushaho gukora. Turabashimira rero abadukurikira aho mwaba muri hose hirya no hino, cyane cyane by'umwihariko noneho abakurikira BTN TV, murakoze cyane. Wenda mu butumwa bwe ushobora kugenera abantu wafasha no kubaha aderese nyirizina ku muntu ushobora gukenera ambasadazi,
wenda hari icyifuzo yifuza kubagezaho, hari n'inama yifuza kubagisha, nyirizina se yifuza ko kubatumira ngo muzajye no kuvuga ubutumwa aho ngaho, umuntu ashobora kuba adukurikiye ari muri akurikiye iki kiganiro akaba agira ubuntu bwo kuba ababonye. Adresse nyirizina mwabonekaho kugira ngo abantu biborohere kuba babona izina. Cyane cyane adresse zorohera abantu burya niyo dutanze nka telefoni ku mbuga nkoranyambaga. Ariko dukorera hano tumaze imyaka 23. Aha ngaha hitwa Shejoni, ni mu karere ka Kicukiro, mu murenge wa Niboyi, ni ku muhanda nyabagendwa. Ariko kandi tubarizwa n'i Remera ku rusengero tubarizwaho. Iyo utadusanze aha ngaha kubera ngo aha tuba duhari mu minsi yo kurepeta gusa, ariko ubundi aderesi zacu ni Remera ku rusengero rw'Abadivantisite umunsi wa 7. Gusa ngira ngo tubahaye nimero n'ibyo byabafasha, kandi muzajya muzitanga kuri televiziyo cyane rwose, barimo banazikurikirana nimero kuko abatugana buri munsi. Kandi ku wa nyuma ku munsi nk'uyu nguyu twakira abashyitsi, tuba dufite amateraniro, tukiga ijambo ry'Imana, hanyuma tukanaririmba. Ni umunsi rero wo kwakira abashyitsi, ushaka kutugana wese azajya dusanga aha ngaha. Kandi namwe mwakoze cyane kuba mwadusuye. Yego, izo nimero mwabafasha kugira ngo nushaka kuza wenda azaza ari guhamagara izo nimero, abe yaza mu materaniro yo ku wa nyuma. Murakoze cyane. Dufite abantu bashinzwe itumanaho, reka bazituhe ngaho. Marcel ni kaze yegereje Marcel adufashe aduhereze izo nimero, ndetse atubwire na za adresse y'izindi mbuga nkoranyambaga mu by'ukuri ambasadazi bakoresha. Tubashimira muyobozi, mwakoze cyane. Muri Imana bagire neza, aho umugisha. Marcel tuguhaye ikaze kuri BTN. Murakoze cyane. Yego, ushobora rero kwibwira abantu babikurikira, nyuma ukanabafasha nyirizina kubabwira adresse umuntu ushaka ambasadazi kuko ashobora kuyibona. Nitwa Marcel Gatete, nshinzwe ikoranabuhanga mu korali, mfashijwe na Umulisa uriya mukobwa mubona hakurya hariya. Uwadushaka ishobora kutubona kuri telefone bisanzwe, kubera ko nashaka gutanga nimero z'abamambure hari telefone twashyizeho kuba, kubera n'iki gikorwa cyo gutora niyo nshaka guha abantu bazajya babonaho korali. Ni 07 78 60 75 65 65 66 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
bundi wadushaka akoresha ikoranabuhanga tuboneka kuri Facebook, tuboneka kuri Twitter, tuboneka no kuri Instagram. Amazina aho hose tubonekaho nka Ambassadors of Christ Choir. Tukwa gusearchinze aho hose ubasha gutuma. Na YouTube irahari? Na YouTube channel of course niho bareberaho indirimbo. Irahari nayo yitwa gutyo kandi iri verified ku buryo udashobora kwibeshya ngo ujya ahantu yobi. Murakoze cyane rero, turagushimiye Imana iguhereze imigisha myinshi. Murakoze cyane. Hanyuma ngira ngo muri iki kiganiro mwatwemerera nyirizina tukiri kuri gahunda ya concert, tukagira umutoza nawe ukagira ikintu ashobora kubwira abantu bakurikiye iki kiganiro nyirizina ku bijyanye n'imyiteguro ndetse n'ishusho nyirizina ijyanye na kiriya gikorwa ko bizaba biteguye cyane cyane mu biriri imbere ku ruhande rwa Ambassadors. Ikaze twakira umutoza wa Ambassadors hanyuma n'abadufashe. Ikaze kuri BTM Rwanda ku bantu badukurikiye mwabibwira hanyuma mukaduha ishusho nyirizina ku biriri imbere n'umutoza. Nitwa Exode Valentin, nkaba ndi umwe mu bigisha mu makorali. Urebye nta kidasanzwe, nta kidasanzwe ariko imyiteguro tuyirimo. Nk'uko mwabibonye imyiteguro tuyirimo irakomeje kandi igeze ahantu hashimishije, kuko urabona ko tubona iminsi mike kujya mu gitaramo kibe. Imyiteguro imeze neza, icyo twabwira abantu ni uko turi kubategurira ibintu byiza. Urwo ruhande rwanjye rw'umutoza ni dokono ngo butumwe ufitiye abantu turabategura ibintu byiza ko utagicumisha. Hanyuma mesaje ushobora guhereza umuntu wese wumva akozwa no kuba azaza mu gitaramo, mesaje ushobora kumusigira? Mesaje ni amahoro kuza mu kumbwira akazazira.
kuzinduka azazinduke naho ubundi ibindi byo cyangwa ibyapfa sanze batsi byabindi bisanzwe sarakoze cyane rero umutoza reka tumushimire hanyuma udufashe no kwinjira mu mwanya nyirize no gukomeza gutarama na ambasadazi ikaze dukomeze dutarame ubundi abantu mwese mudukurikiye tubabwira ngo mukomeze kunezerwa na gahunda nyirizina abitsinga bategura by'umwihariko iki kiganiro turi kumwe na ambasadazi tubaye ikaze rero kugira ngo dukomeze turirimbe nyirizina barakoze cyane Ariko siza duheshe ubugingo ubuti
Yagara karira gama.
Sore
kwiti